Haya basi, Heaven Film Studio. Tangire hakuno. Uriya mwarimu aragigira. Ehe. Hano ruswa y'igitsina ngo yemere. Nyagasani Yezu, dutangiranye n'abakobwa hano b'abanyeshuri. Ntabwo yagutumye ngo Tugaruka hakuno za nyeshyamba. Ngizo. Ntacyo. Ni uko hari haba. Ziba ziraje. Ntacyo. Tangiye nka kwa kundi nyine batwereka ibi Nako. Ibiba turi buze kubona. Zamutereke. Dutangira ko bita Saga Soldiers Part 1. Tangire hakuno. Tugenda na za nyeshyamba. Afande, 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 ariko wamubonye afande, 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 zose ziraza zivayo muzira n'uruzi kuri ukimoco utuntu tw'utuntu tw'utudanjahe watubonye. Ariko nibutsa ko ushaka kureba kano gace kadasobanuye, jya munsi muri comment. Ushaka no kureba n'utundi tuno duce twayo, urajya aho ngaho uriho twinshi hano kuri ino channel. Yewe iwa, noneho baje, sinzi nimba banyweye iki. Saga Ngabo. Soldier. Ke baraza, afande ari imbere. Ubonye? Saga Soldier. Saga. Iwa haya kinyusi agakoma, afande, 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 afande. Saga Afande. Soldier. Iwa kuri ino nshuro noneho reba nimba banyweye iki. Ehehe. Saga Soldier. Afande. Saga Baraza. Soldier. Unabalewa. Sasa tuangalie tutanye aha, tugaruke hakuno ino turabona abana b'abakobwa b'abanyeshuri. Urimo kuhabona nawe, urimo kumeze, urimo kubabona fresh, fresh, fresh. Noneho iwani ubwo bavuye ku ishuri bameze neza, fresh kabisa. Aya aya ati niki niki. Abakobwa bameze neza, fresh, ibintu ni sawa cyane. Ewa baca muri rya shyamba. Sasa rero katurebe muri iyo nzira murihangana, kano gace kajemo abantu benshi bagiye batandukanye, turebe ibyo ari byo. Haba haje undi mugabo wambaye agakositimu, ibintu bimeze neza, agiye gusa kuriya hirya hirya abasifuye undi munyeshuri wari uhari. Umunyeshuri wari uhari nimba atamubonye baramusifuye, aramusifura, aramwegera. Aha aramwegera. Tugaruke hakuno, tugaruke hakuno, tugaruke hakuno, tugaruke hakuno. Ba bakobwa baba barahagaze, baba barahagaze. Umva, ntabwo wabyumva. Umva, ntabwo wabyumva. Ibaze yuko none Ehehe. umwarimu aba yabwiye nta kintu basi wanamumarira ngo anakongerereho nangahe iyo yari asinze. Aha. Iyi nanjye nabonye ari umufungamutwe. Aragigira byatari. Umva sha, uriya mwarimu aragigira. Aragigira. Na ruswa y'igitsina ngo yemere. Bazi. Nizi ko nasi. Ubwo bari hano nta mikino. Ya sha, ntako nagize, gahunda ni ukwiga nyine. Harya ubwo ni sangahe? Abarebye ku isaha. Ushaka tujye kwirebera wa tipi. Nyagasani, abana tuba tuzi ko bagiye kwiga, bava ku ishuri bagahita bajya kwirebera abasore kugira ngo bajye gusura muri étude, bajye gusubiramo amasomo. Turi abakobwa kabisa. Ava kagesha. Irihe shuri? Ati uvuye? Ibintu nk'ibi ngibi. Ati ngiye ishuri ryanjye bambara ibintu nk'ibi ngibi? Ati reka reka. Ntabwo muzi ko twabwiye kwambara inkweto z'umukara? Wambaye n'ibi. Ugiye kubyina se? Wanze imibare no kubaka, ugiye kubyina? Kare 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 kare. Nta gutebeza ibikweto. Ariko ndatebeje. Togosha. Zana kupa kupa mbana nku kupa kupisha kupa amaguru. Nawe urabizi ibintu by'abadiregiteri nta mikino. Ariko pro diregiteri mu byo Tinda kwinjira rwose. Nkuko nari nyuze hariya hari habaye. Umuntu ufatiwe mu ikosa atangira kwiregura. Uri umwana mwiza, wahindutse. Na n'ubu. Ese niki cyatumye uhinduka gutya? Ni uko erega Kumbi impanuka za nyeshyamba inyuma mwazibonye. Ntabwo akishoboye akazi, bariwe ndiringa nawe, ariko hoya ujya ni mwewe, ni wowe ngomba kudiringa nawe, kuko ntabwo yagutumye ngo Nta nyine ni Nta ibibazo ni uko hari habaye. Ntacyo. Za nyeshyamba ziba ziraje. Ni directeur wawe. Ni diregiteri wawe. Ubu wasangamo kukanga ngo ugiye kumukubita. Hehe. Oya, ntabwo Ngiye namukubita. kunkubita ta. Ukuri kw'Imana, Mbese nageze njyewe kuzankubita. Uruntu rw'urugabo rungana nkawe, uyu mwana agukubita gute? Aba yanyweye iwe nguyu, ntabwo wamenye ibyo ari byo, nanjye byaranyobewe, byananiye. Reka tubasuzume turebe urusha undi imbaraga. Oya, reba witonze, uravuze anywa iki? Ntabwo namenye ubwoko Nababwire bwabyo. njyewe rwose apana njyewe ni Imbunda ukuri ndayivanayo. Afande, rwose mumfashe, uyu mwana rwose yananiye. Oya. Mumfashe, uyu mwana yananiye. Uyu mwana mumureke. Ku ishuri natwe abadiregiteri baratubangamiraga. Mbanza ubwire. Mvira afande uri hano. Guhitisha ko gukubita diregiteri urasa, wahitamo iki? Nyagasani. Namubaba. Inyeshyamba ziri hano nta mikino. Wayi kwita ushaka irindi shuri ryo kwiga wowe ugapfa. Mvira diregiteri uri hano noneho. Amashuri siko badukangijaga amashuri ja. Arabizi se mani, badukangijaga amashuri, umuntu akagira gutya Banze mfunge imbunda yanjye neza. Ibintu byagenze. Burundu noneho uzanye abasirikare Oya. kunkangura Tuza noneho sha, kandi. Tuza, ndavuga ukavuga. Noneho. Ziba. Hakomeza uko. Noneho. Ziba. Sivire uri kuvuga uri Ziba. kugaza n'utuga. Ticeceka aho ngaho. Wasanga wabangamiye. Mfunge imbunda yanjye. Umwana wa Mori. Noneho nimba rimwe mu Uyu mwana wa Mori iki? Nimba nimwe mu Uyu mwana wa Mori iki? Uyu mwana wa Mori. Yarananiye, yabaye ikiraro, ibisatsi ukuntu bimeze. Reba. Oya, Ibishatsi ntabwo bigiteye ipasi. Wowe ko mbona bimeze kimwe? Uyu mwana yarananiranye, yige namara kuminuza nk'uko nanjye naminuje. Umva. Azakora ibyo ashaka. Ii. Umuyobozi ndabyemerewe. Ii, nibyo. Njyewe ndi umuyobozi. Abayobozi muzamudukandamiza mushaka ku nimba umwana ugomba kumuha iki, urugero. Imbunda amaze kuyishyiramo Urimo neza. urisetsa mu biki? Ibyo wakubwira ntabwo byumva, urimo urisetsa mu biki? Tuza mbaye mubwire. Urimo urisetsa mu biki? Umuyobozi. Kare wawe kaza nk'ubi. Tuza mbanze nkubwire. Ibi ngibi ni ibiki? Tuza mbaye mubwire wambwa. Cyangwa Umvira. Nawe umunye imbwa ni akabwa, yego karanamuka, nibyo kahisemo, kajya kanamuka umenya ntawe ushobora guceceka. Ngwino hano, ngwino hano. Noneho reka turekere, noneho tworoshye ibintu. Wepati wepati. Noneho tworoshye ibintu noneho. Wari kugenda ugiye. Noneho nimushaka munamwijyanire. Tukamvuge. Mushaka munamwijyanire, noneho ndamubahaye. Ceceka mvuge. Ariko safari nawe, uyu mwana yakwiga ameze ko nguko, ko n'ibi bisatsi bimeze gutya agafa. Umva, umwana yakiga ameze gutya. Umuyobozi mwiza sibyo, ni uwo utanga urugero. Ugomba gutanga urugero. Ukaba wagikubiseho guwa mbere, bakaza bati dore nogosha igipara, namwe mukubiteho igipara. Ni uko nguko kagenze igice iki gice, ni uko nguko kagenze. Urumva kitwa Gasaga Soldiers, kano kazanakomeza kwanza. Kazakomeza noneho duhure tureba agace ka kabiri vuba aha ngaha. Ahasigaye cawu cawu. Ushaka kureba akandi gafilime, ushobora kujya kuri ino channel ukareba agafilime kitwa Imbohegazi, ukareba akandi gafilime kitwa Umugore w'Ishyano, ukareba utundi dufilime twiza bya atari. Abatarakora subscribe, ugahita ukora subscribe, ibintu bigahita bigenda fresh. Ok, ciao ciao.